hari igitabo bavuze cyitwa Guinness Records. Icyo gitabo ndashaka guca agahigo nanjye nkazajya mu bantu bari muri icyo gitabo. Uziyo ndimo ndasoka iwanje nkabona abantu barimo baramfungurira wa muryango munini cyane nsohoka nanjye nk'ikinyabiziga nanjye ubwanya ne nk'ikinyabiziga hanyuma mu by'ukuri mu gihe abandi baba bari guca mu twugitungana nk'urwara urumva biranjimisha cyane rwose none nk'iyo mbonye imodokari imba indepashije nk'ite pasi ikinyabiziga nabyo ubwabyo biranshimisha kuko mba numva binyuze njye ubwanjye. Hirya no hino ku isi hari ibintu n'abantu batangaje. Uyu munsi twasuye umusore wiyemerera ko atewe ishema n'umubyibuho we. Ubuse ntubona ko intebe irimo iragenda imbana ntoya? Kandi mfite gahunda yuko mu minsi iri imbere ngomba kuyuzura. Bya biro igihumbi nifuza kugira. Bizajya kugera ino ntebe yabaye ntoya. Ninde ni muntu ki? Kwa mudahigo Emmanuel nkaba ndi umusore w'imyaka 23 nkaba ndi mu ruhando rwa sinema mu by'ukuri nk'uko mundeba nkaba nshimishijwe no kuba njyewe mfite ibiro 400 ariko mu by'ukuri nkaba nshaka kubyongera ibyo biro. Uyu musore wamenyekanye cyane nka Fisi umwe muri bake bishimiye umubyibuho we, umusore utangarirwa n'abamubonye bose ahatambutse hose. Avuga ko ubunini bwe aribwo akesha uwariwe ubu ngubu. Mu magambo ye ati kubera ubunini bwanjye bwamfashije kwinjira muri sinema nyarwanda ndetse ngo aho anyuze hose asanga bamuzi. Ubu bunini bwanjye ni nawo umutungo nsigaranye. Abantu benshi cyane barankenera mu mafilimi, abankinisha filimi urumva kubera wa mubyibuho, abankoresha interview kubera wa mubyibuho, henshi cyane ngenda mbirishisha kubera kubyibuha. Noneho kujya gushaka indangamuntu nibangora, kujya kuri polisi mfite ikibazo nibangora, kuko abavuga ati Fisi kuko nta wundi Fisi ungana nanjye hano muri Kigali uhari. Reka kuri iyi si ituwe na miliyoni y'abantu bugarije n'indwara ndetse n'ibyorezo bitandukanye zirimo izikira n'izidakira, izandura n'izitandura. Indwara y'umubyibuho ni imwe mu ndwara zitandura ariko zizengereje abatuye isi, cyane cyane abo mu bihugu bikize by'i Burayi ndetse na Amerika, itaretse n'ibiri mu nzira y'amajyambere. Uyu musore afata amafunguro twita kizungu. Aya kandi yiganjemo amavuta menshi. Twamusuye tureba uko abayeho mu buzima bwe bwa buri munsi kuva byutse. Ari umuntu wavuze ko ibyo turya ari byo bidufasha kubaka umubiri. Mu by'ukuri rero
impamvu mvuga ko ngewe nifuza kuba munini nkabyuha cyane nuko nzi ko igihe cyo cyo cyose naba mbaye munini ngize ibyo biri gihumbi ejo cyangwa ejo bundi najya kubona nkabona baramamagaye nk'ahantu ati ni wowe muntu wa mbere ku isi kurusha abandi mu byukuri rero ntago ibyo ngibyo byambuze rwose gukomeza kwirira ngiye ngomba kurya kuko kurya niko kuba ku mubiri kandi kindi iyo umuntu ari munini akarya nta kibazo afite ndumva nge nta kibazo kiba kirimo ushaka urangushaka uragumye kwirira nyine cyane cyane nkanje ubimerita ndarya nta kibazo mfite nta ndwara ndwaye urumva rero mu byukuri biranyuze nta kindi kindi navuga kindi kirenze ibyo ngibyo Mafunguro afata kenshi harimo supageti, inyama, umureti n'ibindi nk'ibyo. Ndetse mu mvugo ye isa nitebya ati sinzarekera kurya kugeza mpfuye. Na ya mvugo iharawe ati nubundi nta myaka ijana tuzamara. Na gahunda ngiye mfite yo kunanuka ahubwo habaye hari umuntu uzi cyangwa abantu bazi ikintu cyagumye kigatumye mbyibuha. Bambwire rwose gye nkagumya nkira nkabyibuha kuko byanze bikunze nibyo bintu bya mbere bigomba kuneza imbere kandi kindi icyo nasaba nuko bashyiraho ibintu by'amarushanwa abantu banini bakajya bajyamo hanyuma urabona haba nk'amisi cyangwa nibindi bintu natwe tukajya mu marushanwa umuntu munini cyane utsinze akegukana igikombe hanyuma kandi kindi kintu nasaba abantu wenda nk'urugero nasaba nka MTN bararinda bajya gukoresha nk'abantu batoya kandi nanjye mpari ibyiza nuko nanjye baza bakankoresha urabona unshyize nko ku cyapa byaba ari byiza kuko cya mbere cyo ndazwi icya kabiri ndi munini akuntu abantu batandeba ngo bavuga ati uriya muntu ni sawa cyangwa se ibi nibi muvuga ngo byanze bikunze video byaba ari sawa gukora video cyangwa se n'abandi bafite n'andi makampani bashaka kwamamaza bagahita bambwira ati twebwe turashaka kukubyaza umusaruro cyangwa n'abandi bantu banyeneye nyine bakamamagara nkagenda bakankoresha kubera ko njye niyemeje gukomeza kubyibuha mpaka kugeza igisi zarangira cyangwa se kugeza igihe nzapfira kuko n'ubundi nta myaka ijana kandi afite inzozi zo kwandika mu gitabo cy'uduhigo Guinness World Book of Records intego ye ni ukugwiza ibiri igihumbi mu gihe kitarambiranye kandi yizeye ko ariko bizakomeza kumugirira akamaro bimumenyekanishe ku isi hose hari igitabo bavuze cyitwa Guinness de Record icyo gitabo ndashaka guca agahigo nanjye nkazajya mu bantu bari muri icyo gitabo mu byukuri bikanshimisha cyane kandi none ikintu kimbabaza ni ukubona abantu bari kwivuna ngo bari muri siporo none najya kubona nkabona abantu barimo baranseka avuga ati nimukomeze mu nseka tu ahubwo bambwira ngo ndimo ngo ningabanya amavuta ahubwo bikanshimisha jye nagera mu rugo ahubwo amavuta nkayakuba nk'inshuro icumi kubera ko njyewe nyine nshaka ibizangirira akamaro bizangirira akamaro igihe kizaza nanjye nyine ngaca agahigo ku isi hose twababwira ko ibiryo arya nibura biba birimo karori 800 umunsi umwe nigeze kujya kwa muganga hanyuma umuganga arampima amaze kumpima arambwira ati nzagusura aransura ageze mu rugo apima karori z'ibyo mu biryo ndya azipimye neza asanga zirapima karori 800 urumva arangije arambwira ati gabanya ndamugatire kareka njye ahubwo ndifuza kongera nibura nkagira karori nk'10,000 cyangwa 15 urumva njyewe rero ndashaka rwose kubyibuha
ahubwo nkazaba uwa mbere ku isi, nkaba uwa mbere ku isi kurusha abandi. Ako gahigo nanjye nkagaca. Fils mu magambo ye yatubwiye ko yigeze kujya muri Congo ngo baramuririmbira batangajwe n'uko babonye angana. Hakabamo abanci intege, abavuga ati Fils none arapfuye, ati niki, nkavuga ati mwebwe murarwaye, kuko nago impamvu muri kubivuga nago muza agaciro k'umubyibuho wanjye. Mbere na mbere impamvu nyine izo filimi zose ni ukubera umubyibuho wanjye. Urumva, akazi kose nkora ni ukubera uwo mubyo wanjye. Mu by'ukuri genda bimbabaza cyane nk'iyo umuntu yifashe akavuga ngo njyewe ngo ndabyibushye ngo nenda gupfa ngo niki niki, ugasanga muri karitsiye abana barirwa bangenda inyuma bagenda bavuza induru, ariko bikananshimisha ko bambona nyine abantu bangaragiye baza ari benshi cyane. Ejo bundi mperutse kujya muri Congo, ngeze muri Congo abana bakajya bagenda bangenda inyuma bavuga ngo inyegwa degwede, ndavuga ati hey, alhamdulillah, ndashima nyagasani ko yampaye umubyibuho. Kuko iyo mpamvu ntafite umubyibuho ntabwo bari kuba bamenye nyine. Bakavuga ati salama rubyogo, kubera ari izina nakinishije muri filime. Ewana nanjye nkababwira ati mukomere cyane. Ati none se ati bimeze gute? Ati ni neza. None se ko tubona wabyibuke cyane wanenepye, bo bavuga ngo ni ukunenepa. Ewana ariko ugasanga nyine biranshimishije, dore n'ejo bundi nabwo amambere nagiye i Rusizi bampa akazi bakamereye kubera ko mbyibushye. Mu by'ukuri rero urumva ni wo musaruro wanjye wonyine nsigaranye. Ngomba rero nanjye gufata neza kandi nkawongera, kandi ikindi nkamenya nyine ko ariho mvana ibyo kurya. Ntago rero byambuza njyewe gukomeza kwibera munini rwose. Uyu musore ngo ahanyuze hose atangarirwa n'abantu bamubonye ndetse agasabana nabo, cyane ko bitabura ko bamutangarira. Hakaba ndetse n'abashidikanya ku gitsina cye niba ari umugabo cyangwa ari umugore. Gusa ntabyera ngo de, nubwo hari ibyo yagezeho abikesha ingano ye, hari n'ibindi bitari bike bimugora, nko kubona imyambaro imukwira, ndetse ko Made in Rwanda nayo ari nto cyane kandi na cyagwa zitakiboneka. Ibihugu byinshi cyane ntago bitegura imideri, ariko nka biriya bihugu by'i Burayi bitegura imideri, hakajyamo abantu babyibushye, hakajyamo abantu bananutse. Mu by'ukuri ugasanga ni ibintu biri organize, bikaba ari ibintu byiza, buri muntu wese akisangamo akibonamo. Ariko mu by'ukuri natwe hano mu Rwanda wapi rwose ntabyo. Gusa wenda reka nkomeze nitegure, ngumye ndye, ngumemere neza, ngumye mbyibuhe. Hari igihe wenda nyagasani nabwo yazavuga ati barabikoze, ugasanga nanjye ntahanye igihembo cy'uko ndi munini. Ariko mu by'ukuri ikintu kinanshimisha mbere na mbere, ejo bundi barampamagaye muri Amerika, abanyarwanda baho n'abandi bantu nyine baho bazi ikinyarwanda baravuga bati Fils turashaka kukubona. Ubu ngubu nari nababwiye ati ngiye munshakire visa byose mubime, hanyuma ubundi norire indege inze mbarebe. Ariko ikindi kintu nanone kimbabaza mu by'ukuri, nubwo ndi munini cyangwa se wenda hari n'abandi bagenzi banjye batoya kuri njye ariko banini, ugasanga turi kubura imyenda. Made in Rwanda barayiciye, nako caguwa barayiciye, haza Made in Rwanda. Iyo Made in Rwanda ugasanga nta myenda y'abantu nkatwe irimo minini, ugasanga mu by'ukuri turimo turagenda tuharenganira. Ariyo mpamvu nanjye nagenda nsaba abantu b'abayobozi yuko natwe batumenya bakajya bakora imyenda idukwiriye, kuko mu by'ukuri ujya gusireba ugasanga usigaranye nk'imyenda itatu, imyenda ine, kandi wakagombye kuba ufite imyenda 50 cyangwa n'indi irenga. Mu by'ukuri rero bajye badufasha batugenera imyenda natwe tubona imyenda yo kwambara, kuko ntituba twabuze amafaranga yo kuyigura. Ariko bigenda binshimisha cyane rwose, kubera ko ndimo ndagenda mbu wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda, ari nayo mpamvu nifuza kuba uwa mbere muri ibyo bihugu by'amahanga bidateye imbere. Umva ibyo asaba abakunzi be. Ku bantu banyifuza
kuba bankoresha mu bikorwa byabo ibyo ari byo byose cyangwa se kuba hari umuntu wangira inama cyangwa se hari umuntu wambwira ibyo ngibyo byo kubyibuha nakoresha cyangwa se kuba hari umuntu wavuga ati fisi muzaniye ibaro y'imyenda dore imyenda yarabuze ni 0788 99 179 hanyuma n'abashaka kwinjira mu mwuga wa sinema nabo bamagara kuri iyo nimero nkabafasha kubera ko ubu ngubu ndimo ndakora filimi yanjye rwose byaba ari byiza cyane cyane n'abantu b'abanyamurayi njya numva cyangwa se nyambona nabo umuntu ushaka kundemera nk'aga kamera kavuga ati fisi reka mwaga kamera nawe agumye yirwanaho n'umubyibuho wiwe ushobora rwose kumpamagara kuri iyo nimero cyangwa ukajya kuri Facebook yanjye nitwa Mudahigwe Emmanuel cyangwa se ukajya kuri Instagram nawe nitwa Fisi TV cyangwa Fisi Official cyangwa se mfite Instagram ebyiri indi nawe yitwa Mudahigwe Emmanuel nago wambura mu byukuri ufite na nimero yanjye wanampamagara tukavugana mbese mu bintu ibyo byose waba ushaka kunkoreshamo byunguka cyangwa se ushaka kundemera nyine nka gutyo yaba ari amafaranga cyangwa kamera cyangwa ikindi kintu wampamagara kuri iyo nimero mu byukuri ukandemera Imana ibahe umugisha. Turabibutsa ko Fisi ari umusore upima ibiro 400 kandi akaba afite intego yo kuzuza ibiri 1000. Inkuru ya Afrimax yasomwe na Mutsinzi Prince Arsene. Nimwibagirwe gukanda subscribe.